bitubera imbogamizi, ugasanga umuntu agiye gutembera, aragiye, amaze amezi 3, 4, 5, 6, bitewe no kuzenguruka imisozi, ugenda uhura n'akazi kabi. Ejo bongera bavuga bati jya aha n'aha, aha n'aha n'aha, ugasanga kujya imuhira urabyibagiwe kandi bitagakwiye kuba ngombwa. Hahubwenge TV. Njyewe naje nturutse mu karere ka Nyamagabe, mu murenge wa Nkomane. Umurenge wa Nkomane. Eh. Aka kazi wagatangiye gute? Hari nko mu wuhe mwaka? Nagatangiye hashize imyaka 16 ntangiye aka kazi, kuko nagatangiye mfite 16, none mfite 32. Imyaka 16 ukora akazi k'ububaji, ndagira ngo umbwire, ukigatangira wabonaga bimeze bite? Nkigatangira, ubundi ntangira aka kazi, navuye mu ishuri, mpita ngenda njya aho marume yabazaga, ngenda ntwara imbaho, ndangije nkajya ngenda mbazaho gake gakeya. Ngiye kubona mbona wese birangira, mpita mfata umukozi, nanjye tukajya tugenda tukabaza nta kibazo. Ugitangira wabonaga amafaranga aboneka cyangwa byari amaburakindi? Amafaranga ntabwo yabonekaga neza kuko nari nkiga, kereka ubu wenda nk'ubu ngubu niho amafaranga agenda aboneka gahoro gahoro, ku buryo mbona nta kindi nakora ntabaje. Mu buzima bumva nta kindi wakora? Nta kindi nakora rwose. Oya? Ni pe. Umaze igihe kingana iki n'aha ngaha? Nangaha mpamaze amezi 2, kuko twari tuvuye Igicumbi. Ni ukuvuga ngo urumva muvuye Gicumbi, muhita muzi n'aha muri Huye, urumva mwaragize mubana n'imiryango? Oya, ntabwo turabonana nawe, uretse kuri telefone nyine turavugana. Ariko abantu mufite abagore, muba mwumva nta bwoba mufite yuko bashobora kubaca inyuma cyangwa mukazasanga barigendeye? Reka reka, ntabwo bibaho. Ngo bakurogore ryari? Tugira igihe tukagenda iyo bibaye ngombwa, aho utagiye nyine ukohereza agafaranga waba ugafite. Ese agafaranga urumva ariko kaba gakenewe cyane hagati y'umugabo n'umugore? Oya, uragenda nyine ukamara nk'iminsi 3 ukagaruka. Urumva byanze bikunze niyo mutashye mutaha munaniwe, ugasanga kubaka urugo n'ubundi bibayemo ikibazo. Ibyo tuba tunaniwe kubera akazi dukora, ariko nyine nta kundi biba byakagenze kuko niko dukuraho umusaruro. Hanyuma imyaka 16 kamazemo, ubona ari iki kagufashije? Imyaka 16, njyewe imyaka 16 nkamazemo, nta kandi kazi nakora, niko ngomba gukora, kuko ntabwo navuga ngo nshatse 5000 ngo mbibure, nshatse 10 ngo ndibure. Oya. Niko mba numva nakora ko ntawe nsuzugura. Ni izihe mbogamizi wahuriyemo nazo? Mw'aka kazi imbogamizi zihaba biterwa n'uko hari nk'ubu ngubu umuntu yadukuye mu murenge wa Nkomane atujyana Igicumbi, ari rwiyemezamirimo. Tugezeyo turakora, dukorera kampani, bagira igihe baranafunga kubera korona. Turangije twavuye ibyumba n'amaguru, turaza anatwambuye. Turangije duhita tuza gukora hano mu bisi. Tugiye gukora mu bisi, bahita bavuga bati akazi mu bisi kararangiye, none nimuze mukore hano. Imbogamizi zibamo gusa nuko nka rwiyemezamirimo adufata, yarangiza akatujyana i Rwahanda, yarangiza kutujyana i Rwahanda akadutayo, ntiyongere no kudutegera basi ngo adusubize aho yadukuye, ugasanga bitubereyemo ikibazo. Nk'ubu ukaba uri nk'aha ngaha, ukabura amafaranga ya tike yo gutaha, ugasanga neza biragupfaniranye, bakagufata nka mayibobo utari mayibobo. Kubera iki? Kubera kubura amafaranga byibura ngo unavuga ati ndateze nsubiye aho navuye. Ugasanga nibyo bikunda kutubera imbogamizi, ugasanga umuntu agiye gutembera, aragiye, amaze amezi 3, 4, 5, 6, bitewe no kuzenguruka imisozi, ugenda uhura n'akazi kabi. Ejo bongera bavuga bati jya aha n'aha, aha n'aha n'aha, ugasanga kujya imuhira urabyibagiwe kandi bitagakwiye kuba ngombwa. Urumva ibyo bintu bitagaruka n'ubundi kuri wa muryango navugaga? Ibyo bigarukaho, kuko nyine nimba wenda tuvuge usize nk'umubyeyi atwite, ntabwo waba uri Rwahanda ngo uzamenye ikibazo agomba kugira. Nibyo bidutera imbogamizi cyane. Wumva byagenda gute? Njyewe ukuntu mba numva byakagenda, ni ukuvuga ngo nimba wenda rwiyemezamirimo aduhaye akazi, akaba adukuye, adutegeye, akaba ati ndabategeye mbajyanye mu ntara hirya no hino, yagakwiye nimba akazi aruzi gahagaze kandi yarakuzanye, yagakwiye kujya avuga ati reka nkutegere usubireyo, ningukenera nzaza nkurebe, cyangwa se akanaguhemba ibyawe. Birimo ukagenda, ariko nk'ubu hari nk'igihe abatuzana nk'ahantu runaka, barangiza kuhatuzana, uwatuzanye agahita avuga ati nguyu mugapita. Ugategereza wa muntu waje kugukura iwanyu ukamubura, na wa mugapita byazajya kugeraho ukumva aravuze ati njye nabuze bosi, nanjye ndatashye. Ugasanga nibyo bidutera imbogamizi cyane. Ese hari ubuyobozi bwo hejuru bubarengera mufite aho mushobora kuba mwagize ikibazo? Umufundi se, ubuyobozi bumurengera rero, burya ubuyobozi bumurengera ni urukero rwe, kuko nta kindi kirengera umufundi. Nimba ugiye ukavuga ati jyewe nkoreye umuntu runaka, mpa amafaranga yanjye nakoreye. Wenda nk'uyu rwiyemezamirimo, hari nk'igihe aza akatuzana turi nk'abafundi wenda nk'inkero 40, ngo ni abantu 80, yamara kubaha nk'amafaranga nk'aha mu ishyamba, hakavamo bamwe bakamucika. Nawe wemeye gukora, wazajya kumwaka amafaranga ati bene wanyu nanjye barayanyambuye, ati ubwo nawe igenda. Kandi se nimba wenda uri uw'inyamagabe, undi akaba ari uw'igisenyi, undi akaba ari uw'ibyumba, kuko tuba turaba impande hirya no hino, ntawe muzanahurira ngo wa mushahara wawe wahereyemo ubone uko uwubaza. Bivuze ko nta hantu mugira habarizwa ikibazo cyanyu? Ntaho rwose, ntaho. Akazi kanyu ko numva katoroshye. Ntaho, ni ukuvuga ngo ikibazo cyacu ni ukuvuga ngo ni intege, ni urukero. Iyo babambuye ariko ngo namwe mugurisha imbaho? Oya. Nta mbaho tugurisha, dore nk'aba barazitwaye, babeshyira ngo abafundi ngo nibo bazitwaye. Bamaze iminsi bazizamura hano bazikurira hakurya, nta mufundi n'umwe bigeze baza ngo bavuge ngo hano mu ishyamba wenda nk'umuturage bazifatiyeho, ngo aze avuge ati nazihawe n'uyu mufundi, nazihawe n'uyu. Ntawe. Icyo tuzi cyo nuko twagiye kubona tukabona abayobozi bagiye gufata imbaho hariya hakurya, ejo biriwe bazitwara, n'uno munsi mu gitondo n'abakecuru bose n'abasaza bari kuzizamukana ari umurongo. Nta mufundi n'umwe bigeze baza ngo berekane ati imbaho ni uyu waziduhaye. Ni ukuvuga ngo mwavuye Igicumbi muzi Huye n'amaguru? Twavuye Igicumbi turaza, tugeze hariya Cyamutara hepfo ya Nyabugogo, umuntu aba aratubwira ati nimuze njye kubaha akazi i Rurindo, hari i Remera y'Abaforongo. Tuhageze yari uw'Icyangugu, nawe bahita bamuhagarika, bahita bamwohereza hano kwa Nyagakecuru mu bisi. Ubwo ahita adutegera atuzana hano mu bisi. Ubwo duhakora icyumweru, umufundi umwe, uko dukora hano turi babiri, buri mufundi kuva i Remera y'Abaforongo kugera hano kwa Nyagakecuru yari ahagaze mu 11,600. Ubwo ni ukuvuga ngo turi babiri byari 23,200. Ubwo turaza tugeze hariya aduhaye kurya, tuhakora icyumweru, ahita tuzana hano. Ubwo tugejeje hano bahita bamuhagarika, bamuhagaritse duhita dufata undi mukomerisi ari we ubu turi gukorera gutya. Murakoze cyane. Murakoze namwe.